Mukwata banange, nja omukuba naye bantu mwensi omuti ngenda mukola. Mwana we. Ose, kamanza ndyame n'umukono bimeze. Use ndi butahera. Sha, umva, uno mutipe ntabwo nawe ndi butahe. Ahubwo reka mubwire ko narwaye. Mubwire ko na Njyana umpa akazi, ngende nzaze nkura, nzaze nkwishyura Oya, oya, ntabwo byakunda. Waba utaramaye amafaranga yanjye nkaguha n'akazi, wanagashobora se? Birashoboka, hari ukuntu umuntu muvugana kugira ngo abashe kugira kwishyura bya bintu yangije, Oya, ukamuha ibintu akora oya, kugira ngo byararangiye. N'ubundi nashatse undi mukozi, igendere. N'ubundi nta kintu nagufasha. Naguhaye amafaranga nkorera akazi, urangije uranayarya, ntiwaza. Ubwo se uragira ngo nkuhe akazi wagashobora se? Urankatiye. Ndagukatiye, genda, ntabwo wagashobora. Genda, genda, genda. Reba ukuntu wambaye. Ubwo se ngewe naguha akazi usa gutyo? Nanjye ntabwo ari njyewe, ni iminsi. Nihangane nyine. Iminsi Kubitwa gutyo nyine. guhitiramo kubaho, ntabwo Kubitwa wihitiramo gutyo, kubaho. ihangane, kuko njye wandiye n'amafaranga, urumva naguha Ubwo mwagiye n'akazi. mugira impuhwe. Nta nubwo wanagashobora kameme, ihangane rwose. Mbega abantu b'iki gihe, kiriya kibosi kiramvunaguye. Umuntu akubita umuntu ngo ni uko yariye. Ah, noneho ka kazi nahiga gasubu ndagakura he koko? Ndagahiga ntanariho. Umuntu wa kera yagufataga wibye ibiryo, akagutwara, akagenda akakugaburira, akakubaza impamvu yabiguteye. Kiriya cyo kigiye aho kiratimbagura, kiratimbagura, cyongezamo, cyongezamo. Akomana. Naye bannange, Mukama Katonda, naye Katonda omusajja nze simanyi kintu kyanjagalako, naye kati bwendiraki nengenda kulaba bosi agenda kumpa sente, kuba kati nze obwavu bunzise, simanyi wantu ngenda sula. Nze kati aganye n'okwata esimu, mukubira agaana, kanziremu mukubire mpulire. Sindabisohora nze. Mbega amahirwe! Bimeze bite se umusore? Ni sawa. Nyine njye banyita Nyirangazari. Bimarira iki? Wowe bakwita ndetse? Mbe banyita Didi. Didi, nyine ndabona uri n'umusore usobanutse. Sobanutse, byihorere ibintu None se byarakomeye kabisa. Nakugiriraho umugisha, wabona amasengesho nasenze Uwiteka yayumvisha. Umugisha umeze gute? None se reba ibintu byanze. Nta kuntu wandangira uturimo tw'amaboko nkajya kwikorera, nkareba ukuntu nabona ukuntu nyiranuka n'igifu? Ese guhera mu gitondo, ayo uyu munsi nahuye n'iki? Ni imyaku gusa ndi guhura bose, Ubuse anyimye ntabwo urabona asa amafaranga. n'umwaka koko? Umva nyine nkubwire. Udasa nk'umwaka, ureba ukuntu nzi. Ubuse nawe navugana iki? Nabanza undebe, ndeba neza. Urabona njye nawe twavugana iki? Bose anyimye amafaranga, urimo uranesha umutwe, ubwonko bwashyushye. Ese nk'ubu koko umuntu aba azabigenza None ate se koko? uwo mubosi nkugire inama yo ukuntu tujya kumwishyuza, urama kimwe cya kabiri. Kimwe cya kabiri? Kuko wakoze iki? None se nyine naguherekeza, tukagenda tukamutera inda, wavuga ko ndi umukobwa dukundana wateye inda, uri kubyumva? Noneho nagutesheje umutwe ushaka indezo, noneho uwo mubosi byatuma akugirira impuhwe akakwishyura, ugahita umpa kimwe cya kabiri nkakiranuka n'igifu. Urimo uranshuka njye kwishyuza umubosi w'umugande, noneho azakura gutwita inkoko. Uri kubeshya ngo uratwite wowe. Ntabwo ari bubyerekwe. None se yakuroga gute? Si ibintu, si ibyo wamukoreye se? Urimo Icyo uranyishyura. gitekerezo ntabwo ari cyo. Ahubwo bosi arampamagaye, baburetse Sha, gatanu ubwo gato mwumva tubiceze. nkubwire, umva nyine nkubwire, banza ubyemere tujyane tujye kumwishyuza, noneho wowe uzanga nzakubera inshuti nziza. Ni ukuri ko Imana nzakubera inshuti nziza. Ariko ubwo ntabwo twagabana kimwe cya kabiri, ni ukuguha ayo nshaka, kuko ubwo ugiye kunyinira deal, ndaguha ayo nshaka, yego cyangwa hoya. Nyine kimwe cya kabiri, mwana waba unyibye. Ntaba nkwibye. Urabona ko ayo nguyu umbwira ngo kumuha dukeya, kera kumuha kimwe cya kabiri. Uzi noneho urabizi, wanga rimwe ugatora zeru. Oya se kandi. Nabivuyemo, nta Oya, n'igice cy'atanu, n'ubundi narayavunikiye Oya, njyenyine. Ni ukuri ko Imana, umva nkubwire, ntabwo wakwisubira. Njye nakubwiye ngo mbivuyemo, nta n'igice cy'atanu. Esi neba nange ngenda kujyaho nkwate sente. Kirimo kirananduka. Mutambula. Kiri kuntuka iki Umva gihango. se, genda, genda, ndimo ndavugana na boss, ahubwo wewe nta n'icyatanu naguha. None akanjye karashobotse, ihagaze hari narigenje. Bosi, windeba nabi ni ukuri. Bite Nanjye ntabwo amafaranga yanjye ahubwo. Nanjye ntabwo ari njyewe windeba Gira nabi. vuba vuba ahubwo. Mpereza amafaranga yanjye. Wari uzi ko nazakubona se? Mva ukuntu byagenze. Ntabwo ikintu wambwira ngo byagenze gute. Nyine ubanza Ko naguhaye wumve. amafaranga yanjye. Warayampaye, reka wumve. Wampaye amafaranga, twemerana ko n'akazi kawe nzagakora. Kuki utaje? Ibyo nakoraga yari telefone nakamezaga, fatisha amashusho kugira ngo mbone uko postinga. Nta kuntu nari bukwamamarize. Ubwo ni Telefone ubutekamutwe. barayinyibye. Ubwo ni ubutekamutwe. Ni ukuri, telefone barayinyibye. Mpereza vuba vuba, mpereza amafaranga yanjye ahubwo, gira vuba vuba. Wowe kabyara we, Sibyo. wowe ukagira byose wifuza mu buzima, wowe ukagira umugore mwiza ukubaha, ndakwinginze. Uranyinginga iki? Wamfashije koko. Oya, ndagufasha iki? Nta kintu ngewe nagufasha, ahubwo umpa amafaranga yanjye. Winteza abantu, ntabwo abantu bari bazi ko nakennye imbere. Sibyo, va imbere ahubwo, genda, nta kintu nanakumarira ahubwo. Uzi se, Genda. nyine ubwo Genda. nkubwire. Genda. Ah, basi yagize n'amahirwe naje nitwaje n'agatenge kanirwaze, wenda namara nk'iminsi 2. Ako mbega firingi!